Tubashimiye kuba mudukurikira, iyi ni video ya gatanu muri video 10 twateguye kubaha muri iki cyumweru, ego z'ibibanza kandi biri available ku bantu bose. Aha rero murabona ko turacyari i Bumbogo hejuru. Uyu munsi twitabiriye ahantu heza bitewe n'uko bagiye kuhacisha kaburimbo kugira ngo nimba uri umuntu ufite gahunda uze wigurira ikibanza. Hari abantu bakunda kugura ibibanza by'ahantu hamaze gutera imbere cyane. Iki kibanza rero gihagaze miliyoni 15. Iki ngiki turi kubereka kiri mu buso 600 kuko gifite icyangombwa cyihariye kijya metasiyo. Ni ahantu heza rero mubona ko hateretse, ntabwo ari mu miturire, ni mu buhinzi, ariko mubona ko master plan izahinduka y'aha hantu, icyerekezo cyayo kizahinduka uko byagenda kose, kuko hari ibintu byose bikenewe. Ni ahantu hatambika, ni ahantu harambitse, hari flat. Ikindi umuntu yakubwira ni uko hegereye ibikorwa remezo byose bikenerwa kugira ngo umuntu abe ahantu atekanye. Aha hantu rero nk'uko muhabona, ntabwo hahegereye umuhanda, ariko umuhanda uri haraguru gatoya. Iki kibanza kiba kiguze amafaranga bitewe n'agaciro kaho. Ni ahantu hahenze cyane, ni ahantu hatura umugabo agasiba undi, sinatinya kubivuga, kuko iki kibanza nta muntu wapfa kukigura gutyo gusa. Miliyoni 15 ntabwo ari amafaranga makeya, bitewe n'ahantu rero aho ariho. Iki kibanza ku bwanjye gitunzeho kamera, mbona yuko bikwiye, ahantu birakwiye. Reka tubabwire nimero mushobora kutubonaho, mu buryo bwo kutwandikira cyangwa kuduhamagara: 0726667277. Mu yandi mavideo yose twagiye tuyishyiramo, muraza kugenda muyifata. Kandi mwibuke ko twanabakoreye ibindi bibanza biri muri aka gace twacukumbuye, twageze kuri ba nyirabyo bashaka kugurisha bafite ubushake, hejuru ya 3.5 miliyoni, 2 ugasanga byenda kungana n'ibi ngibi turi kubabwira bihagaze aya mafaranga. Ariko nyine akeza karigura, ngira ngo murabyumva. Nubwo nabyo bitari ahantu habi, waza ukabisura tukabikwereka. Ushobora no kuhakunda kuruta iki ngiki kiri aha ngaha cya miliyoni 15. Tebuka rero muri ibi bibanza urebe ko wakwibukamo kimwe, noneho urebe ko ibintu byagenda neza. Tubibutsa ko dufite indi channel ikorera mu Bugesera hariya i Mayange, bayita Peaceland Real Estate. Wanyarukiraho ukareba nimba ukunda ibibanza byitaruye umujyi wa Kigali cyangwa biri mu turere twegeranye n'umujyi wa Kigali, ukareba ko hari ibyo wakwibikamo, kuko naho haba hariho imari zihendutse. Murakoze kandi turabashimiye, mugire ibihe byiza.